Ngo abantu nyabantu barapfa, hagasigara ibintazi. Bamwe bakubwiraga gutyo. Uko ngo ari ukunyaha mbega. Imana yaragutoranyije, Gogo. Imana yaragutoranyije. Bakavuga bati umwanya murumuna wawe yapfuye, yaba ari wowe uza gupfa. Hakaba hari ubwo mbyibazaho, nkavuga muri njyewe nibona iyo ibi ngibi biza kubaho akaba ari we wasigaye, ntinyamara uburyo bampinga banansuzugura, niwe bari kuzajya banamutinyira noneho uko yaremwe, bakamwubahira uko yaremwe, ntibari kuzajya bamwikoraho nk'ibyo banyikoraho. Nkavuga nti ndamutse nanapfuye mvuye no mu mubiri, ntinava mu mubiri ukomeze gutya abana abandi. Ni muri make ababyeyi banjye ntibaragiye, ari uwo witwaga ngo ni muzima aragenda, ndasigara gutyo. Ntiyaza gusigara, ntiwe wenda yari kugira n'icyo asiga inyuma nk'uko bansize ababyeyi. Muri make, kubera gutotezwa n'abakoreraga n'abo wabagamo, byatumye wifuza no gupfa. Nkavuga yabaga navaga no mu mubiri, wenda baruhuka bo bagasigara amahoro.